gakiza Imana turinganirije sako kumenya ko twakuwe ku bidendezi, sako ubuhamya bw'iby'ubu bugingo gusa abantu tukirata iby'umubiri kandi tukirangira iby'umubiri, yuko twakuwe ku bidendezi by'uburyo bwinshi, ndetse abantu bavuga byinshi nta narondora, ariko namwe cyangwa se natwe twumva mu nyigisho zo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko usibye ubwo buhamya bwo uko bakuwe ku bidendezi, ndakurahiye da nta yandi makuru yo kutumenyesha wabakijije. Iyo situwasiyo babajije uwabakijije. Ndabasoje cyane mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Bagatare François Xavier, uyu munsi rero nabwo Imana yongeye kuturarikira gusangira ijambo ry'Imana muri cya kiganiro tumaze kumenyera umutsima w'ubugingo. Imana himbazwe cyane. Reka rero dutangire dusenga, hanyuma dusangire icyo Imana yakize ku mutima kugira ngo twese twubakwe kandi twungurwe n'ijambo Imana tugeneye muri no mugoroba. Imana ishimwe cyane. Murengeze ubugingo bwacu Yesu Kristo, ndagushimira ko ari wowe uduhaye umwanya mwiza kugira ngo twumve ijambo ryawe. Reka Mwami Yesu ntabari twe, ahubwo twigishwe nawe kandi tuyoborwe nawe kugira ngo ijambo ryawe ribashe gusohoza umumaro waryo muri twebwe. Uko niko nsengeye na bene data bose bazadukurikira muri iki kiganiro n'abadukurikiye, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Imana ishimwe cyane kandi himbazwe ko yongeye kuturemera uyu mwanya mwiza w'agaciro kenshi kugira ngo twumve ijambo ry'Imana muri uno mwanya. Rero nifuje ko dusangira amagambo y'Imana ari hano muri Yohana ibice bitanu umurongo wa 11, niho tugiye kubona insanganyamatsiko yacu ya kino kiganiro. Tugiye kubanza dusome duhere ku murongo wa 11 muri bino bice bitanu bya Yohana, duhere ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 13, aho niho tugiye gukura insanganyamatsiko cyangwa se ititire ya kino kiganiro kugira ngo twese twungurwe n'ijambo ryayo. Duhere ku murongo wa 11, ni inkuru izwi cyane igihe inkuru y'umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye. Iyo ni inkuru izwi aho Yesu yakijije umuntu wari umaze imyaka 38 amugaye. Hanyuma rero ku murongo wa 11 w'icyo gice cya gatano cya Yohana niho hari amagambo akomeje. Muribuka ko yari ku kidendezi bita Betesida, mu cyakigizwe n'amabaraza atandukanye. Hanyuma Yesu agenda kuri icyo kidendezi niho yaje kasanga umuntu wari amaze imyaka 38 aramukiza. Inkuru turayizi cyangwa se iki gice twaragisomye. Hanyuma ku murongo wa 11 w'icyo gice niho inkuru igiye gutangirira, tugiye gusangira uno mwanya. Ngo nawe aramusubiza ati uwabakijije ninde? Nawe aramusubiza ati uwankijije niwe wambwiye ati ikorerere ubwawe ugende. Haleluya. Nyuma ngo Yesu yakijije uno muntu, hanyuma bamubajije batese ni igiki kuko ni ibiki ukora ku isabato. Hanyuma Yesu uwo muntu wari wakijijwe, wari wikoreye uburiri bwe, wari umaze imyaka 38 ku kidendezi, hanyuma arabasubiza ati uwankijije niwe wambwiye ngo nikorere uburiri bwanjye ngende. Ku murongo wa 12 ngo baramubaza bati uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere ugende? Murongo wa 13 arasubiza ngo ku murongo wa 14 wa 13 ngo ariko uwamukijije ntiyamumenya uwo ari we kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi. Amen. Nukuvuga ngo ku murongo wa 10 bamubajije, wa 12 bamubajije bati se ninde wagukijije? Umurongo wa 12 agiye gusubiza avuga ngo umurongo wa 12 agiye gusubiza ngo baramubaza bati uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere uburiri? Ko duhuye wikoreye uburiri kandi ku isabato. Baramubaza bati se uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere uburiri ukore bene ngibi ku isabato? Hanyuma ku murongo wa 13 ngo ariko uwakijijwe ntiyamenya uwo ari we. Haleluya. Arone naho insanganyamatsiko ya kino kiganiro tugiye kwikura. Ese umutwe w'amagambo aravuga ngo ese uzi uwagukijije? Imana himbazwe cyane. Ese uzi uwagukijije? Kuko uyu muntu wari uvuye ku kidendezi baramubajije bati uwagukijije ninde? Ngo ntiyamumenya. Ibaze nawe yakuwe ku kidendezi, yaramaze imyaka 38. Ku murongo wa 12 amaze se waboza wamenye uwagukijije? Ngo ntiyamumenya. Nanjye ndakubaza nti cyangwa se nanjye ndibaza nk'abo dusangiye urugendo rw'agakiza,
ese uzi uwagukijije? Uwagukijije ninde? Niyo nsanganyamatsiko cyangwa se niwo mutwe w'amagambo w'iki cyigisho ngira ngo dusangire muri uyu mwanya. Imana iguha umugisha. Hanyuma rero nk'uko tubibonye ku murongo wa 12 bamubaza bati uwagukijije ninde, arababwira ati ngo ntabwo yamumenye. Ku murongo wa 14 na gatatu ngo ariko uwakijijwe ntiyamenye uwo ari we, ngo kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi. Imana ihimbazwe cyane. Nimurebe namwe rero ikintu gitangaje, ese umuntu yabasha gukizwa? Ese umuntu yabasha gukurwa ku kidendezi? Ariko bamubaza uwamukuye ku kidendezi ntamumenye. Imana ihimbazwe cyane. Mu by'ukuri mu buzima bw'urugendo rwa Gikristo tubonye abantu benshi kandi twumvise ubuhamya bwinshi bw'abantu benshi bakuwe ku bidendezi, bakavuga ati Imana yankuye ku kidendezi, ku gitendezi cy'uburwayi, yankuye ku kidendezi cy'ubushomeri, yankuye ku kidendezi cy'ibintu byinshi. Uwari warabyaye, wari ingumba none yarabyaye. Abantu baratanga ubuhamya, ndetse abantu bakuwe ku bidendezi, abantu batambagiye isi, abantu ari nkayo mpamvu yo kubwiriza, ari nkayo mpamvu yo kuvuga yuko bakuwe ku bidendezi. Ati nakuwe ku kidendezi cy'ubukene, nari ndi umukene none ubu ndi umutunzi, nari nararwaye none ubu narakize, nari ingumba narabyaye. Abantu bavuze ubuhamya bwinshi bwaho bako bakuwe ku bidendezi, ndetse ubwo buhamya bubazengurukije isi. Ariko se twakwibaza muri ubwo buhamya ubu cyangwa ubundi butangwa, ese uwagukijije uramuzi? Ese aho ntiwaba abantu bavuga bati biringiye kandi birata iby'umubiri, bavuga bati Imana yadukuye ku kidendezi icy'ubukene, ntitwararaga munsi y'ibiraro none ubu tuje etaje. Abantu bakavuga ati ibyo ni ibidendezi twakuweho, ikidendezi ngo kinzara, ibidendezi by'uburyo bwinshi. Ariko wacunga, ariko wakurikira muri message yabo, message yabo ikagarukira mu gukurwa ku kidendezi. Ariko wababaza uwabakijije. Reka data, nimurebe namwe ibintu bitangaje kuba umuntu yakurwa ku kidendezi ariko ntamenye uwamukijije, kuko baramubaje ngo ese uzi uwamukijije, ngo ntiyamumenya. Imana ishimwe cyane. Rero muri uko kubaza ngo ese uzi uwagukijije, ni ukugira ngo dusangire, twibaze, ijambo ry'Imana ritubaze kandi bidusubize. Ese uzi uwagukijije? Mu byirato bimwe cyangwa ibindi, abantu birata mu by'agakiza, abantu twihimbaza muri byinshi. Ese mu by'ukuri usibye ubwo buhamya ubwo ko wari umukene ukaba warabaye umukire, ukaba wararaga mu kiraro, uyu munsi ukaba ugendera mu ndege kandi uyizenguruka, usibye icyo Yesu arakubaza ngo mbese uzi uwagukijije? Cyangwa igisubizo nawe uravuga ngo ntabwo uri bumenye kuko Yesu yamaze kwigendera. Imana ishimwe kandi himbazwe ko itubaza kandi nanjye imbaza, kugira ngo nubwo tuvuga byinshi ko Imana yadukuye ku bidendezi imyaka 38, Yesu aramubwira ati korera uburere bwawe wigendere. Hanyuma ahuye n'abamubaza ati kuki ukora bene nk'ibi ku isabato? Bamubaza se ninde wagukije? Ati reka data sinamenye, kandi yari yakize. Ese ahubwo nitwaba twirata kandi nsa nitwaba tubyinishwa tuvuga iby'agakiza, ariko agakiza kadasobanura uwadukijije, kuko ngo hano yari yakize, kuko yari amaze gukurwa ku kidendezi. Hari agakiza rero katabasha gusobanura wabakijije, katamenya umukiza uwo ari we. Nyamara ako gakiza nako kavuga kati twarakijwe, kandi koko yari yakize, kuko yari amaze imyaka 38 ari ku kidendezi. Yesu aramubwira ati korera uburere bwawe utahe. Yari yakize. Ese birashoboka ko umuntu yabona agakiza? Ese birashoboka ko umuntu yakira ariko ntamenye uwamukijije? Igisubizo ni yego, kuko tubonye hano bamubaza uwamukijije ntiyamumenye. Ariko agakiza Imana yatuzaniye, agakiza Imana yaturinganirije, sako kumenya ko twakuwe ku bidendezi, sako ubuhamya bw'iby'ubu bugingo gusa. Abantu tukirata iby'umubiri kandi tukirangira iby'umubiri, yuko twakuwe ku bidendezi by'uburyo bwinshi, ndetse abantu bavuga byinshi nta narondora. Ariko namwe cyangwa se natwe twumva mu nyigisho zo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko usibye ubwo buhamya bw'uko bakuwe ku bidendezi, ndakurahiye da nta yandi makuru yo kutumenyesha uwabakijije. Iyo situwasiyo babajije uwabakijije baraceceka. Iyo situwasiyo bene abo bantu, iyo ubuzima bwabo bubabajije uwabakijije, reka data ntabasha gusubiza. Nyamara aravuga ati Imana yankuye ku kidendezi cy'ubushomeri.
ariko iyo ageze muri ka kazi ko yakuwe kuri cya kidendezi cy'ubushomeri akaba ageze muri ka kazi karamubaza ngo mbese uzi uwagukijije, nawe arasubiza ati shwida, kuko iyo ageze muri ka kazi ntabasha guhamya, ntabasha kubwira guhamiriza ka kazi na situwasiyo ziri muri ka kazi ngo oya nzu wanyijije, ibyo kurya ibitari ibyanjye ntabwo birimo kuko nzu wanyijije. Akazi karakubaza, ikidendezi wakuwemo kirakubaza ngo ikidendezi cy'ubushomeri kirakubaza ko wakuwe ku kidendezi cy'ubushomeri ukagera muri ka kazi. Ese ka kazi ko kakubaza ngo ese uzi uwagukijije, igisubizo uzagisobanurwa n'uburyo ka kazi ugahagarayemo. Imana ishimwe kandi himbazwe. Nuko ikimenyetso cy'uko rero utazi uwagukijije, uwagukuye kuri cya kidendezi, nuko ka kazi uzakabaho nk'uko ab'isi babaho. Bazakubita gavu, bazaca amabuye, bazakora ibi n'ibi. Rero nyamara uzasigarana kuririmba uko wakuwe ku kidendezi, nyamara akazi kakubaza ati se ninde wagukijije. Igisubizo uzavuga ngo ntabwo umuzi. Kuvuga ngo ntabwo umuzi rero ni uko uzabigenza nk'uko ab'isi bagenza. Ubwo icyo gihe uzabigaragaje yuko utazi uwagukijije. Ariko wamenye ko wamenye uwamukijije, nuko ka kazi azakabwira ngo itonde. Nuko abazamubwira bitari mu murongo w'akazi, azabwira ati no, jye nakuwe ku kidendezi cy'ubushomeri, Imana impa akazi, ariko kandi nzi n'uwanyijije. Ibi ntibiri mu murongo w'akazi nahawe. Imana ishimwe kandi himbazwe. Rero dukeneye ko dutanga ubuhamya bw'uko twakijijwe, ariko tutameze nk'uno muntu babaza uwamukijije akarya iminwa. Imana ishimwe kandi himbazwe. Reka rero dukomeze gatoya twumve ikindi icyiciro hepfo barakomeje gatoya, kuko tubonye yuko hano nubwo ari iminwa, ariko Imana ishimwe ko yongera kutugirira ubuntu bukomeye cyane. Reka dukomeze kumuhere ku murongo wa 14 w'icyo gice ngo hanyuma y'ibyo, hanyuma y'iyo munsi cyangwa se hanyuma y'ibyo, ubwo bamubajije ngo azuwamukije akamuyoberwa, ngo hanyuma y'ibyo, urumva ko ari ikindi gihe, ngo hanyuma y'ibyo Yesu amubona mu rusengero aramubwira ati haleluya. Hanyuma y'ibyo Yesu abona wa muntu wakijijwe wakuwe ku kidendezi, amubona mu rusengero. Bivuze iki? Umuntu abasha gukurwa ku kidendezi nubwo atazi uwamukijije, ariko abasha kugaragara mu rusengero, abasha kugaragara mu bikorwa bitandukanye by'iyobokamana. Umuntu abasha kugaragara mu bikorwa bitandukanye by'Imana nubwo atazi uwamukijije, kuko ngo hanyuma y'iyo minsi bamubajije uwamukijije akayoberwa uwo ari we, yaje ngo Yesu yaje kumubona mu rusengero. Ngaho nimwumve namwe umuntu wagaragaye mu rusengero, ariko bamubajije hejuru ngo ninde wagukijije, abura icyo asubiza. Nuvuga ngo umuntu abasha kugaragara mu rusengero ariko ataje uwamukijije. Umuntu abasha kubyina iby'agakiza, abana kubyina byo ko yakijijwe, yakuye ku kidendezi amaze imyaka 38 mu buryo bumwe cyangwa ubundi, abasha kugaragara mu rusengero ariko atazi uwamukijije. Kuko ku murongo wa 10 avuze ngo hanyuma y'ibyo Yesu abona wa muntu mu rusengero. Ibaze nawe umuntu wanerewe gusubiza ikibazo cy'uwamukijije, ariko nyamara ntabuze no kugaragara mu rusengero. Imana idufashe kandi tugirire neza, kuko Imana ntako twakabaye tugaragara mu rusengero mu gihe tutazi uwatuzanye muri rwa rusengero. Ntabwo twakabaye tuza mu bikorwa bitandukanye byitirirwa umurimo w'Imana mu gihe tutazi uwatukuye ku kidendezi. Ngo hanyuma y'ibyo Yesu amubona mu rusengero. Wakwibaza ngo mu rusengero akoraga iki? Ese birashoboka ko umuntu yagaragara mu rusengero agataje uwamukijije? Ese abantu bashobora kuririmba ko bakuye ku bidendezi by'uburyo bumwe cyangwa ubundi, ariko batazi uwabakijije, batazi Yesu? Yego, igisubizo ni yego, kuko ibyanditswe birabigaragaza. Ntiyashubije, ariko ngo hanyuma y'iyo minsi Yesu amubona mu rusengero. Imana idufashe kandi tugirire neza, kugira ngo turindwe kugaragara mu rusengero, nyamara batubajije uwadukuye ku kidendezi tugaceceka. Uko niko ubuzima bumwe ni bande rero nta nubwo tuzahura n'abantu batubaza ngo ninde wadukijije. Situwasiyo tubamo y'ubuzima bwacu bwa buri munsi, iyo niyo itubaza ngo mbese muzi uwagukijije. Umugabo, umugore babana, ubwo buzima, iyo mibanire irabaza hagati ya mugenzi yawe n'undi, irakubaza ngo mbese uzi uwagukijije. Uburyo ubana nawe, uburyo dukora, uburyo ibintu tubishyira mu murongo, uburyo ibintu tubikemuza ijambo ry'Imana, uburyo tubaho ubuzima bwacu, ibyo nibyo bitubaza ngo mbese ibyo nibyo tuhamiriza ko tuzi uwadukijije, cyangwa se bikagaragara ko tutazi uwadukijije.
uburyo bw'ubuzima bwacu, ukubaho kwacu kwa buri munsi niko kutubaza ngo mbese tuzi uwadukijije, kugira ngo situwasiyo zihora zitubaza umwanya ku mwanya ngo mbese muzi uwabakijije, ese muzi impamvu z'ibyiringiro byanyu. Situwasiyo natwe tukazisubirisha ijambo ry'Imana ko tuzi uwadukijije. Koko niba twarapfanye na Kristo tukazukana nawe, bigaragarira mu buzima bwacu ko turi urwandiko nyakuri umuntu wese areba akarusoma. Imana rero ibaha umugisha, birakwiriye ko tuba urwandiko rwa Kristo kugira ngo utubajije impamvu z'ibyiringiro byacu n'uwadukijije abe abibona kuko turi urwandiko rwa Kristo. Imana rero ibaha umugisha, ndabashimiye. Mu butaha tuzongera tubonane. Reka nsenge soza mu izina rya Yesu. Murengeze ubugingo bwacu, ndagushimiye. Reka ijambo ryawe data aba ari ryo ritwigisha kandi ryo ritubyara, kugira ngo tumenye impamvu z'ibyiringiro byacu, ko twakuwe mu mwijima tukazana mu mucyo w'itangaza. Ko niko nsengeye mwene data twabanye mu izina rya Yesu Kristo, komeza kudukomeza no kutugirira neza mu izina rya Yesu. Amen.